Yes, reka mbasuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza. Ikaze kuri GB Empire, isoko y'amakuru yubaka sosiyete. Uko byakomeje kugenda bigaragazwa, mwakomeje kugenda mubona amakuru akomeza kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bikomeza kugenda byumvikana. Uwitwa Bosco Empire akomeje kugenda ugaragaza ko witwa Dorcas, Irene Murindahabi ndetse na Vestine bakomeje kugenda bashinjwa amakosa. Bikaba byakomeje kugenda bigaragazwa n'abakunzi, bakomeza kugenda bagaragaza ko uwitwa Bosco ukomeje kugenda ubaharabika cyangwa se akora ibiganiro mparabitsi, bikomeza kugenda bigaragaza ko uwitwa Vestina ndetse na Irene Murindahabi, ubwo ngubwo na Dorcas, bakakomeza kugenda bashinjwa ko bashobora kuba mu by'ukuri baririmba indirimbo, bakavuga ko baririmba izi ndirimbo bagamije kuba bashimisha abantu, atari indirimbo zo kuba bahimbaza Imana nk'uko bakomeza kugenda babigaragaza. Nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa n'uwitwa Bosco, yakomeje kugenda agaragaza ko witwa Dorcas, Irene Murindahabi ndetse na Vestina bakomeje kugenda bamugaragaza by'umwihariko urukundo rutari rwiza, bitewe n'uko nyine byumvikana ko uwitwa Dorcas, Vestina ndetse na Irene Murindahabi bakorera Imana, ariko biza kuba byarangira ibintu bakoze byakomeje kugenda bishorogora cyangwa se bibabaza uwitwa Bosco, agakomeza kugenda agaragaza ko uwitwa Vestina ndetse na Irene Murindahabi na Dorcas bakomeza kugenda bagaragaza urukundo cyangwa se umutima utari mwiza, nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa n'uwitwa Bosco Empire. Ariko ndagira ngo witwa Dorcas kuri aka kanya yakomeje kugenda agaragaza igitaramo yakoreye muri BK Arena, yakomeje kugenda agaragaza ko uyu witwa Bosco yakomeje kugenda utangaza amagambo atari meza kuri kariyeri yabo. Bakomeza kugenda bagaragaza ko nubwo mu by'ukuri akomeza kugenda avuga aya magambo, ariko mu by'ukuri ajya kure y'ukuri cyane, ukaza kuba wasanga uyu mwana w'umukobwa bita Dorcas yaje kuba yagaragaza amagambo yakomeje kugira by'umwihariko ababaza abakunzi, bakomeza kugenda bakurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, bagaragaza ko witwa Bosco mu by'ukuri amagambo yose akomeza kugenda atangaza ari ibinyoma, ndetse kandi ko mu by'ukuri nubwo baririmba izi ndirimbo, gahunda yabo ari ugukorera Imana. Ariko rero ukaza kuba wasanga uyu witwa Bosco we arakomeza kugenda agaragaza ko witwa Irene Murindahabi mu by'ukuri yakomeje kugenda akora amakosa akomeye cyane, kugeza nubwo mu by'ukuri Bosco byakomeje kugenda bibabaza cyane, kugeza kuri aka mwanya yabashe kuba yafata umwanzuro wo guhunga igihugu cy'u Rwanda bitewe n'uwitwa Irene Murindahabi. Kugeza kuri aka kanya byakomeje kugenda bigaragazwa ko uwitwa Bosco yakomeje kugenda avuga ko nubwo yahunze igihugu cy'u Rwanda, ariko Irene Murindahabi naramuka atamuhamagaye babasha kuba baganira ku bibazo bikomeje kugenda byumvikana. Ndagira ngo nta kindi gikomeje kugenda gicicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye mu Rwanda ndetse no mu mahanga, barakomeza kugenda bagaruka kwitwa Bosco Empire ndetse n'uwitwa Irene Murindahabi, bakomeje kugenda mu by'ukuri bagaragaza ibibazo bikomeza kugenda bigaragara kuri social media, bavuga ko mu by'ukuri ibibazo byabo bigomba kuba byakemuka. Ndetse ndavuga ko uwitwa Bosco yakomeje kugenda agaragaza ko ashobora kuba nawe yakora ripoti ku witwa Irene Murindahabi bitewe n'ibintu yakomeje kugenda amukorera. Benshi bakaba bakomeje kugenda bagaragaza ko uwitwa Bosco akomeje kugenda akora byaba ari byo, bitewe n'uko nyine benshi bakomeje kugenda bibaza: ese ni gute abantu bakorera Imana baza kuba bafata YouTube cyangwa se umuyoboro wa Bosco, baze kuba bawuripotinga cyangwa se wawuhagarikishe, ukaza kuba wabona ibikorwa bakoze n'ibikorwa by'ubunyamaswa, ntabwo ari ibikorwa by'umuntu ukorera Imana, bitewe n'uko nyine bikomeza kugenda bigaragazwa. Ndagira ngo witwa Vestina ndetse na Dorcas, Irene Murindahabi, Kasha Makokero, muretse kuba mwabona mu mujyi wa Vancouver, Edmonton, mu gihugu cya Canada, bari bagiye kuba mu by'ukuri bakorera Imana cyangwa se gukora ibitaramo, ariko biza kuba byagaragara bakivayo baza kuba bavugwaho amagambo yakomeje kugenda by'umwihariko acicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Witwa Bosco aragira uti: "Mu by'ukuri nakomeje kugenda nkora ubusesenguzi ku byakomeje kugenda bitangazwa na Irene Murindahabi, manager wabo, ariko biza kuba byarangira mu by'ukuri witwa Dorcas na Vestina baza kuba mu by'ukuri bakora ibikorwa bitari byiza byakomeje kugenda binankoraho." Uwitwa Bosco akomeje kugenda agaragaza ko ese kuba yahunga igihugu cy'u Rwanda akaba yerekeje muri Canada, uko byakomeje kugenda bigaragazwa. Ndagira ngo benshi mu bikomerezwa mu Rwanda mwakomeje kugira mubona babata muri yombi, cyangwa se RIB ikomeje kugenda ikora akazi kayo, ikakomeza kugira by'umwihariko ita aba influencer mu mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko bakabafunga, ukaza kuba wabona ko ibikomeje kugenda bigaragazwa mu Rwanda hakomeje kugenda hafatwa ingamba zikomeye zo kuba by'umwihariko bata muri yombi by'umwihariko abakomeza kugenda bafata amagambo yiharabitse, bagakomeza kugira by'umwihariko basebya amazina y'abantu bakomeye mu Rwanda. Bikumvikana ko yitwa Bosco Empire, benshi bakomeje kugira mentioning bagaragaza uti Bosco nawe agomba kuba yatabwa muri yombi bitewe n'ibintu akomeza kugenda atangaza ku bakobwa baramye mu Rwanda, Vestina na Dorcas. Kugeza kuri aka kanya bikaba biri kumvikana ko uwitwa Bosco yamaze kuba yahunga u Rwanda.